Gusa nakubeshye, kugira ngo uzongere kubona nk'umukobwa nk'uriya w'ikizungereza bizakubiza icyuya. Umukobwa kwisabira ko muganira sha, nurangiza wigire inajyuwa. Ibyo komanda avuze nibyo 100%, ariko icyo cyana ni cyande nyawe yirengagije? Cyakeriye sha, umwana utemba itoto. Utemba amata n'ubuki. Ariko nyawe ushobora kuba urwaye intinyi. Bimeze gute se mwana wa Zabu, ko wabuze se? Nabuze n'ukuntu ndi hiti nk'iyi nyanya z'ibimene. Maze iminsi mushakisha pe, kuko afite inkuru ishyushye. Inkuru ki kandi? Wabonye nyine icucu yitwaraga ku rusengero? Sha, nanjye si ukubeshya, numiwe pe. Nakubeshye, nabonye gusenga atari cyo kiba cyamuzanye. Uririrwa ubimbwira kandi ntabyiboneye. Oya, biriya ni ugusebya itorero. Kuvuga icucu utavuga keza, bari kumwe barebana akana ko mu jisho. Banasomana byongereza. Ibyo njyewe no kubivuga bintera isoni. Gusa tugomba kubigeza ku bakuru b'itorero. Cyane rwose. Maze bakabashyira inyuma y'itorero. Ariko se bariya nta korari barimo, nta gurupe y'amashengesho babamo, urumva babashyira inyuma y'itorero gute? Wanyawe! Urambaza iki se? Urumva babashyira inyuma y'itorero gute kandi ari abakirisitu basanzwe? Ngwino tukubwire mana. Nkawe bimeze gute se? Ni sawa Zabu, wowe biragenda se? Biragenda. Ariko nyawe buriya utekereza neza? Cyane rwose, ntekereza 100%. Gute se? Umushenzi mutema pase y'umukobwa, narangiza mubwire ngo ndi kwihuta njya guteka sha. Kinyenda gusa. Nga mbihumbo, none se ibyo unamubwiye si ukuri? Sha, ab'imbwa botsa inkori tu. Ariko sha, babana ubundi. Ntujya umbwira ngo wabuze sheri? Mubuze nyine. Wamuburiye he? Y'amateraniro arangiye icyo ushogomanga wirukanka ujya he utaganiriye n'abandi bana? Gusa nakubeshye, kugira ngo uzongere kubona nk'umukobwa nk'uriya w'ikizungereza bizakubiza icyuya. Umukobwa kwisabira ko muganira sha, nurangiza wigire inajyuwa. Ibyo komanda avuze nibyo 100%, ariko icyo cyana ni cyande nyawe yirengagije? Cyakeriye sha, umwana utemba itoto. Utemba amata n'ubuki. Ariko nyawe ushobora kuba urwaye intinyi. Ni gute umwana wanyoye inka nk'uriya akwisabira ko muganira ukamwirengagiza kandi amaniga yaramusari? Urimbwa, urimbwa 100%. Ariko murandenganya, sinari mbizi. Toka wowe makangu kure. Yuu, ntabwo nari mbizi disi, reka njye kumureba. Umva, uramusanga iwabo Gusa baraguha umuhini. Ariko se mani cucu, ubundi ugira ubwenge unyumvire ntikipfa n'iniga ziswe uduhuriye hano mwashuhuje uhise utangira kunuka. Ubu nkurishije bavuga ko nkuhoye ubusa. Oya, ibintu wakoze uno munsi ntabwo ari iby'umuntu ufite ubwenge. Nakoze ibiki se kandi? Uno munsi wagiye gusenga? Yego nagiye. Nikosa nakoze se? Uba wajyanywe na sekibi woshya abandi bana ubakura mu murongo w'agakiza, none uba wanjyanye se umenya bakuntumye? Oya, ntawe wakuntumye. Ariko mani uzi ko wowe na Keza barimo baravuga apa burya twari twaratwitse. Oya, iyo ni imyuka mibi.